Chéri ukoze iki? Muziki se. Nose nk'uyu mwana umuhoye iki? Uyu mwana umuhoye iki? Nta bwenge ufite. Byawe ni ugora ukererwa. Narebye hariya mu nzu gushaka nakubuze. Ubwo tugiye tukibuze ko nakerewe kubona amasaha yanamfashe. Ntacyo reka tugenda ariko urabona moto nayo biragenda bite? Dore bwanakeye, dore saa tanu zimaze kugera. Ntabwo nari niteguye ko uyu munsi ndi bugende. Uzarebe byo gukererwa pe. Si ubwo iyo uba umugore. Ntabwo nari nzi ko ndagenda uyu munsi. Ubu se ufite umwana byagenda bite? Ko numiwe neza neza. Cyakora bakuzarira babihembye nazagwa igihembo pe. Nazagwa igihembo cy'uko wazariye. Nganyumvira kandi. Ubusanzwe wibagiwe kandi. Yewe urananiye pe. Ndazi. Kwebo ndakigenera akantu mu Oya, umuhamagaye wawe ubyike. Leta ubona ko waje. Ado. Cye uri hehe? Kaho nyumvire kandi. Ese igihe nagushakiye ntabwo uzi ko ndi kwihutana nakerewe koko? Nese ndi uri imbere ko ndi kugenda ko nari kukubona. Sawa cyo hagarara aho uri rero ndaje. Sawa. Ntababaza se. Baza nta kibazo. Ndi gushaka namubuze kana Fernandes. Ngo yitwa gutatu hehe? Yitwa Nasibu numva ko muri ibice nyine bya Nasibu. Nasibu. Amutipe nyine si muremure cyane kandi si na mugufi. Ufite imisatsi ikaraze ukuntu. Se buriya ntatuye hano hirya. Ashobora kuba atuye hano hirya. Ni hafi y'ahangaha? Ni hafi y'aha ntabwo ari kure. Kuri kino gipangu kino cya gatatu uvuye kwa kino. Ega n'ubundi nabibonaga. Buriya njye nkituruka hariya. Karanahise mbona ko uhazi. Seriyese? Ega mbese ukuntu uri kwaka njye niwe maze kwita ikibazo. Oya da. Pe nabona ubwa mbere nabona umuntu umeze nkawe. Ndagushimira koze. Ngo noneho nyine ngo murakoze reka ndebe ndamubona. Yego murebe. Chéri ukoze iki? Chéri ukoze iki? Muziki se. Nose nk'uyu mwana umuhoye iki? Uyu mwana umuhoye iki? Nta bwenge ufite. Si ubwo chéri umuhoye iki? Uzi icyo muhoye? Nose bose umuhoye iki? Uzi icyo nguhoye? Wajya ureka ibyo bintu. Ndeka icyo ariko. Nese igihe cyose uzajya waha umwana atagira amani. Uvuye mu rugo warumperekeje. Nibajije impamvu nsize. Kandi nawe ngutegereje nanjye nkabona ugutinda nkavuga ati reka ntambikemo gake nkahita mpura nawe. Ajya amenya urwego rwe. Ubwo ararebye abona ko mu bantu bose ari we muntu akwiye kugera. Ese nk'ubwo ubwo ndi kuzira iki? Uzajya uhora mu mahano udashira. Reka nkubwize ukuri rero. Niba ushaka kugira ngo uzagire imyaka myinshi mu isi, uzajye umenya urwego rwawe. Hari igihe wazapfa utazi icyo uzize. N'undi munsi ujye umenya urwego rwawe. Uri kumva? Wisubire, ntabwo ibyo bintu ari byiza pe. Ni ukuri wisubire, ndanarakaye. Wumva mubwire. Ugende cyangwa ubireke, urugendo rufite urugendo cyangwa ubireke. Nyine uretse gato nkubwire. Ariko reka tukwize ukuri. Kagenda nakubwiye. Sinzongera kubura n'umugore wawe. Sinzi nkoze iki n'umugore. Hari igihe nazakwica uhagaze. Hari igihe nazakwica uhagaze. Bakabura n'icyiciro bagushyinguramo. Si ngo nakoze iki? Urabona umuntu bahambye ahagaze. N'undi munsi. Hari ntabwo mvuga kabiri. Papa nyine buretse genda gake. Genda gake. Jerry! Jerry! Ariko se wahagarara bakubwira. Jerry! Jerry! Umva ntukazajya uhora umva. Nyine buretse gato mara ariko buretse twumvikane. Jerry! Umva nyine buretse gato mubwire. Ariko se icyo yakwirukiye ntabwo uri kumva koko. Ese ubu nshaka iki? Ntabwo uri umugore wanjye. N'igihe cyose uzajya uhora wiyenza. Ese niyenjeje gute? Ese niyenjeje gute? Ubwo nyine uzajya uhora unyiyenza, uba ushaka ikintu cyose cyatuma dushwana, twa tumeze neza, ibintu byo gushwana bitarimo, none ukuza urwana. Byose ni wowe biteye, ubundi utansiga amatsiga kuri kujya he? Nese ubundi buragiye. Cyangwa urahagaze. Ubwo ukongera ibibazo nyine. Biteye. Siranse ko nsanze muri kwisekesha za riziki. Abantu bose bari kuganira baba bafite inseko zifitemo ibindi bintu. Nabyizera. Wajya ubasereye. Ariko ndiseriye. Ujyanza ukundi rumeze gute? Ntako ntagira ntunshaka ngo ubure igihe cyose mani. Ibintu ugomba kumenya. Sheri urukume mukira. Umva nyine ugomba kumenya ko uri umugore w'umugabo. Ntabwo ari ngombwa kugira ngo uri kwisekanisha n'ubusore ubonye aho ngaho bwose ubwo ari bwo bwose. Kariya suza akariko. Urukume mukira. Nyine uriye ubundi ni iki mwari muri. Kandi nsanze nyine ari kundangisha ngo agiye ngo niba ari kwa wa mutipu bahari ufite ya misatsi umujye utambuka. Yakurangisha. Yakurangisha. Yego yarakundangisha. Ariko musanzwe muzi. Ntago muzi nukuri. Ntago muzi. Ntago muzi. Za telefone yawe ndeko mutahuze muri ko mutavuga na kuri telefone. Wajya ubaseriye mama. Oya ikintu byose bitewe n'ukuntu wankwebye. Uzanyizera bigenze gute? Mpereza telefone yawe. Akira. Wari yiyemeje nyine ngo gahunda no gukomeza unjagaraza. Ko mfite ariko ufite uburenganzira. Ushaka nzagukunde nyine. Ufite uburenganzira. Mwese kwivumbura ukagenda byo ntibyumvise. Umura bizashira, umwana ari bizashira. Bizashira ese kandi ari wowe uri kubitera. Ukomeza wigire gutyo nyine. Umunsi uzatuza byose bizashira. Hari ibyo ubonye? Cyangwa ushobora no kuba wabihanaguye. Shiri rwose. Ubuzima ndabara. Ibintu byo kumfurira. Sikikoza kuri botike nosigiye wihahira, sikijya gusenga, sikijya gusura mama, nta hantu na hamwe nkijya. Ngiye kugusigira ubuzima bwawe rero, usigare wemerewe neza. Ntabwo nabana n'umugabo w'ikigerageza umeze nkawe. Nyuma y'ibyo byose uragira ngo nyine ngo batazanirita. Utekereza ko ngenda ikigoryi ngenda ahantu hose bakazajya banteta urabona ndi robo. Kugira ntabwo ntabyumvikanye. Ntabwo ushaka kwisubiraho kuko uhora ubikora. Ese ari wowe nirwa nguherekeza ahantu hose nkanga kujya ahantu hose, ni wowe uri umwere 100% ku buryo basi reka nkwereke. Reka tubyihorere ibindi bibaye. Buri munsi wari unsaba imbabazi, ejo imbabazi, ejo bundi imbabazi. Ntukazajya uhora ukina n'amarangamutima yawe. Basi ubu ngubu gusa. Ntabwo nabanye nawe ndi gusa. Oya mbabarira ubu ngubu gusa. Mbese ubifate nk'aho ari bwo bwa nyuma ntabwo nzongera gusaba imbabazi. Nese ubu mwaba bugamije. Ntabwo nzongera gusaba imbabazi nibwo bwa mbere n'ubwa nyuma. Ntabwo nzongera gusaba imbabazi. Ni ukuri imbabazi. Ntabwo nzongera gusuzugura. Ntabwo bizongera. Kugira ngo mubabarire. Ntabwo bizongera. Mpamvu ugenda ndagukunda. Genda usaba uriya mwana imbabazi. Yewe. Ariko nzakugire. Ujye nyine bakora kugira. Ntabwo ushaka kumusaba imbabazi. Ntabwo ushaka kujya kumusaba imbabazi. Ntabwo mvuze ko utari muzima usaba ariko ntabwo ukajya uransuzuma. Musaba imbabazi rero nkubabariye. Kandi n'undi munsi ntuzongere gukora ikosa. Mu burenganzira ndi umuntu ntabwo ndi ikigoryi ndatekereza. Uri umugabo wanjye ndagufite ndabizi ariko n'undi munsi shiri wanjye. Nyubaha kubahane. Genda umusabe imbabazi ariko. Koko. Hari undi wikoreye ntabwo ari uko ugenda umusabe imbabazi. Umusabe imbabazi. Birakunsusukuza. Shiri genda umusabe imbabazi. Uzi icyo nguhoye? Tukajya ureka ibyo bintu. Ndeka icyo ariko. Nese igihe cyose uzajya waba umwana atagira amani. Uvuye mu rugo warumperekeje. Wareka ko amahane arasenya ntabwo yubaka. Ariko wowe nari ngusabye imbabazi. Nyigena nawe umusaba imbabazi nkubabarire tugumane cyangwa uhitemo kuba. Ubundi kumpatiriza kumusaba imbabazi mu mupanga iki? Urananiwe. Siko koko. Siko uzi utankunda ndibonye. Ubu nifate ngende nsaba imbabazi kare kagegera. Okay, ni mutabishaka kangende. Ariko se buretse gato. Ubundi kumpatiriza kumusaba imbabazi n'iki? Reka ngende nudashaka kubana n'abantu neza, reka ngende ugumane amahoro. Hari bigaho kajya kuzimusaba. Ariko umenye ko nsebeje. Ntabwo ari ukuguse. Uransebeje. Umunsi muzahura se ikindi gihe. Kasira nahura nawe ndi gupanga iki. Mbabarira. Ntari bikajya kuzimusaba, kajya kuzimusaba ariko gusaba imbabazi kweli. Umugore nagiye kunsuzuguza. Ntabwo byari byo ariko. Ni uko akagenda nkaho ubonye. Sekati kahundeta sararura birangigira na yiri kanze sombaye wande kandi sindabimwumvisha arabyemera.